reka nanone dushimira Imana bavandimwe kubwo uyu mwanya mwiza nanone iduhaye aho iduhaye amahirwe akomeye cyane yo kugira ngo nanone twongere twisange mu ijambo ry'Imana yo kugira ngo nanone ituvushirize umucyo uturuka mu maso hayo yo kugira ngo nanone twongere twisange imbere yayo tugira amahirwe aruta yandi umuntu ashobora kugira yo kwimenyaho ubushake bw'Imana yo kwirebera mu ndorerwamo y'ijambo ry'Imana kugira ngo itumenyeshe inzira zayo kandi natwe tuzigenderemo Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mureke mbere yuko tujya mbere dusenga Imana. Data wera mwami Imana yacu ikomeye turagushimye uhabwa icyubahiro. Tugushimiye cyane yuko dukunda ukaba utugiriye neza n'uyu munsi ukaba uduhaye amahirwe kugira ngo tuganire nawe utumenyeshe imigambi yawe ndetse udatumenyesha inshingano yacu muri iki gihe uhe buri wese guhuguka uduhe mwuka wera kuko adahari ntacyo twakwishoboza kandi ibi bintu bitwumvishe ku rugero rukwiriye rutugeza ku guhindukanya kuri kw'abana bawe mu izina rya Yesu. Bavandimwe rero nk'uko twariho tubivuga uyu ni umwanya mwiza tugiye kongera kuganira ku ijambo ry'Imana ariko ndagira ngo n'ubundi twongere tuzirikane insanganyamatsiko dufite twihaye aho turi kureba imico y'abatahaje ariko twishingikirije mu bana ba Yakobo abana ba Isiraheli imiryango y'Abisiraheli buri muryango ufite umwihariko wawo. Iyo dusomye amagambo akomeye cyane aboneka mu gitabo cy'ibyayishuwe igice cyaho cya karindwi ibyayishuwe igice cya karindwi umurongo waho wa mbere kugera ku murongo wa kane hari amagambo akomeye cyane ijambo ry'Imana ritubwirayo. Hari amagambo avuga ngo Abisiraheli bakiranutse bazarokoka. Wakibaza uti se aba ni Abisiraheli basanzwe bavuzwe none abavuzwe hangani bande? Abisiraheli bakiranutse bazarokoka igice cya karindwi umurongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho arangurira ijwi rirenga abwira ba bamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Uyu ni umurimo wari uri gukorwa muri iki gihe. Ni umurimo wo gushyira abantu ikimenyetso mu ruhanga. Ni umurimo wo gushyira izina ry'Imana mu bitekerezo by'abantu. Ni umurimo wo gufata imico y'Imana bakayishyira mu bwonko bw'abantu kugeza ubwo umuntu ari hariya maze ubundi Satani agakora igishoboka cyose ariko uyu muntu agakomeza agashikamo. Nguyu umurimo wagombaga kuba uri gukorwa kandi uyu murimo wagombaga kuba uri gukorerwa mu bantu bitwa Abisiraheli. Aba Bisiraheli ni bande? Umurongo wa kane numva umubare w'abashyizweho ikimenyetso ubunanga bumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine nibo bashyizweho ikimenyetso mu miryango yose y'Abisiraheli. Ko tubona uyu munsi none ubutumwa bw'itoro ry'Imana mu Bisiraheli basanzwe harangwa mu bake cyane. Abisiraheli bavuzwa hangani bande? Mu kisho cyabanze twabona amagambo akomeye cyane Yakobo yandikiye itorero aravuga ati ndabandikiye mwebwe abatatanye mu miryango cumi n'ibiri. Yavugaga bande? Yavugaga abakristo. Bivuze ngo abakristo b'uyu munsi wa none muri bo niho hagomba gukomokamo Abisiraheli bagomba kwakira ikimenyetso cy'Imana. Abayuda bo ku mubiri bazemera ubuntu bw'Imana bakemera Yesu i Karuvari nabo bazahinduka bamwe mu bagize Isiraheli y'Imana nk'uko ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaroma igice cya cumi na kimwe habitubwira. Igikorwa Yosefu Yakobo yakoze cyo gufata abana ba Yosefu akabahindura abana be twarakibonye mu kisho cyabanje yuko cyari kihagarariye kuzafata abanyamahanga kuko Yosefu yashushanyaga Kristo cyangwa se abantu bose bazizera Kristo akabafata nabo akababarira mu muryango w'abana ba Isiraheli. Umuntu wese wizera Kristo rero afite uru ahantu abarizwa mu miryango y'Abisiraheli. Iki kintu tukizirikane cyane. Iyo usomye amagambo aboneka muri Ezekiyeli igice cyabo cya 47 Ezekiyeli igice cya 47 umurongo wa 21 hari amagambo akomeye cyane avuga ngo niko muzagabanya icyo gihugu uko imiryango ya Isiraheli ingana
maze muzakigabanisha ubufindo kibe gakondo yanyu mwe n'abanyamahanga babarimo bakabyarira abana muri mwe. Bivuze ngo bari bagiye kugabanya igihugu, ariko none batagiye kukihanga gakondo nk'uko byari bisanzwe bimeze, ahubwo ni isezerano rishya, ahubwo n'abanyamahanga ubwabo bagombaga kugira gakondo mu gihugu cy'isezerano ry'Uwiteka, ngo ariko n'abanyamahanga bari mu Bisirayeli. Aba ni bantu, ni abantu bari baremeye kugendera kumba gukurikira Imana ya Bisirayeli bakurikira, nubwo ari abanyamahanga nabo bagombaga guhabwa gakondo. Si uguhabwa gakondo gusa, ahubwo bagombaga kubarirwa mu miryango y'Abisirayeli. Reka twumve aya magambo ngo bakabyarira abana muri mwe, ngo abo bana bazabamerera nk'ababyawe n'Abisirayeli, bazaherwa gakondo hamwe namwe mu miryango ya Isirayeli. Umuryango umunyamahanga azaba arimo aba ari wo azaherwamo gakondo, ni ko Umwami Uwiteka avuga. Imana ishimwe cyane. Bivuze ngo umuryango umunyamahanga arimo. Twabonye iki imiryango isobanura? Imiryango twabonye ko bivuga iki? Bivuga abantu bahuje imico. Twabonye mu migani ya 30 hatubwira ngo hariho umuryango w'abantu bibona. Ubwo abibone bose rero bakoze umuryango umwe. Ijambo ry'Imana navuga ngo Satani niwe mwami wabibone bose. Iyo umunongo ne narimwe aho ngo rewe Satani niyo mwami w'abana babibone bose. Bivuze ngo umuryango wabibone bose ufite umwami, kandi umwami wabo ni Satani. Ijambo ry'Imana avuga ngo icyo igishisho barikura mu gihene rwose, ubwo nibwo buzima babayeho. Hariho umuryango w'abandi bantu rero bavuma base bashinzwe kwica itegeko rya gatanu gusa. Ibyo twarabibonye rero umuryango w'Abisirayeli umuntu azaba arimo. Bivuze ngo ni umuryango uhuje n'imico y'uyu muntu. Uyu muntu azaba afite imico ihuje n'umwe mu bana ba Yakobo. Iyo mico ni iyi. Ndagira ngo dusome amagambo akomeye cyane aboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe na Daniyeli, iki kinini, ku ipaji yawe ya 346. Hari amagambo akomeye cyane ngira ngo tuzirikane. Paji 346, duhereye 345, hari icyo bavuze kuri iki kintu turiho turiga, by'umwihariko ku gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 7. Bariho bavuga kuri iyi miryango y'Abisirayeli. Hari amagambo akomeye cyane avuga ngo bizagaragara ko urutonde rw'imiryango ivugwa hano rutandukanye n'urutangwa ahandi hantu hose. Mu itangiriro cy'igice cya 49, ari nacyo tugiye gutindamo cyane, no gutegeka kwa kabiri cy'igice cya 33. Urutonde rw'imiryango ruhatangwa rutandukanye n'urutonde rutangwa hano mu Byahishuwe. Hari impinduka zabayemo. Izo mpinduka ni izihe rero? Turaje tuzibone. Mu mirongo dufite imbere yacu, Efurayimu na Dani ntabarimo, maze Lewi na Yosefu bagashyirwa mu myanya yabo. Abasobanuzi bamwe bavuga ko gukurwamo k'umuryango wa Dani kwatewe n'uko uwo muryango wari warabaswe no gusenga ibigirwamana. Ibi turabireba. Reba mu bacamanza iki cya 18 niho baturangiye. Umuryango wa Lewi rero ufata umwanya cyangwa se gakondo hamwe n'indi miryango, kubera ko muri Kanani yo mu ijuru impamvu zatumaga badahabwa gakondo yabo zitazahaba nk'uko byari bimeze ku isi. Ahari Yosefu asimbura Efurayimu, iryo zina rigaragara nk'iryakorerwe ku muryango wa Efurayimu cyangwa wa Manase. Ibyo nta kibazo. Amagambo dushaka ni aya ngaya. Abantu 12,000 bo muri muryango wa Isirayeli, mu miryango 12 nibo bashyizweho ikimenyetso, bishatse kwerekana yuko abanditswe mu bitabo byo mu ijuru. Iki kintu cyumvikane. Bishatse kwerekana yuko abanditswe mu bitabo byo mu ijuru bose bafite aho babarirwaga muri buri miryango igihe umurimo wo gushyirwaho ikimenyetso watangiraga. Bakaba baratsinze ikigeragezo kandi ku iherezo bakanesha, kubera ko amazina yabarangije kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo azahanagurwamo, keretse gusa niba babanesha. Ikintu cyumvikane. Amazina y'abantu bose bashyizweho ikimenyetso bafite aho babarirwaga mu gihe uyu murimo wari uri gukorwa mu miryango y'iki y'Abisirayeli. Iyi miryango y'Abisirayeli yari iteye. Ndagira ngo abe aricyo kintu dutindaho, ndagira ngo abe aricyo kintu tuganiraho uyu mwanya, kandi Imana iduha umugisha cyane. Buri muntu wese afite ahantu abarizwa. Kutihanganira na kugenda kuboneka, gucika intege kugenda kuboneka mu bantu, gusubira inyuma ukabona abantu ntibashaka kujya mbere, kugwa ukabona umuntu yarambaraye, biterwa ahanini no kutisobanukirwa no kutamenya ngo mbese haba hari bene wacu bameze nkanjye bigize babasha kugera muri iki kintu kandi bagatambuka. Imana itugire neza kandi duhe umuntu ubwayo. Mbese kugira ngo Imana ijye gutoranya umuntu imushyira ahantu nk'aha ngaha tubabone ari abantu banditse ku marembo yo mu ijuru, byatewe n'iki? Abakurambere n'abahanuzi mu cyiciro cya 19
mu gitabo cya kera ku ipaji ya 35 hari amagambo akomeye cyane avuga ngo umuntu wese utinya kandi agahindishwa umushyitsi no gushaka agakiza ke bwite yaratoranijwe. Bivuze ngo iyi Imana igiye gutoranya irareba ikavuga ati uyu muntu ari gutinya kandi agahindishwa umushyitsi no gushaka agakiza ke bwite, ntabwo bisaba ko yakoze ibyaha byinshi, nta nubwo bisaba yuko ibyo yakoze yabihishe cyangwa se ngo abe yaragiye akabishyira ku ruhande, ahubwo birasaba ngo none igihe ubutumwa bwiza bumugezeho mbese aratinyishwa no gushaka agakiza ke bwite. Ariko usanga abantu babihaye umwanya mutoya. Icya kabiri, umuntu wese ufata intwaro z'Imana akarwana intambara nziza yo kwizera ari mu batowe. Umuntu wese ufata intwaro z'Imana akarwana intambara nziza yo kwizera, nguye umuntu ari mu bantu bagenje gute batoranijwe. Niba ufata intwaro z'Imana, intwaro z'Imana hari n'igihe abantu bataba bazizi. Umuntu amubwira gusenga ukabona gusenga ibihaye umwanya mutoya, ni mu gitondo abyutse na nimugoroba agiye kuryama, umbe nawe urugamba igihe arumaraho, mbese yazanesha byashoboka? Ntabwo bishoboka. Icyo ni ikintu kidashoboka. Hari amagambo avuga ngo hatoranijwe umuntu uhora ari maso asenga akarondora mu byanditswe byera kandi agahunga ibishuko. Uyu muntu yaratoranijwe. Umuntu ufata umwanya w'akarondora mu byanditswe byera, buriya mureke mbabwire, Imana yatanze impano nyinshi ariko hari impano nziza bitewe n'uko hari impano yakoreshejwe neza. Impano yitwa igihe imeze nk'aho ari fondasiyo z'izindi mpano zose Imana yatanze. Ibintu byose ubiye igihe kugira ngo umuntu yige kuririmba neza aramye Imana mu buryo bukwiriye, ibintu abihe igihe akabyiga, akiga ngo imiramirize yo mu ijuru ibimeze ite, imiramirize ikwiriye abantu b'Imana ibimeze ite, ibyo bintu akabihe igihe kugira ngo ya mpano ye hato kubwo kubura umwanya atazayikoreshereza Satani. Umuntu wese ushaka kugira impano yo gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana, hari iki kintu abantu bakifuza ariko ntibakibaje, wenda icyakora si ya bose, ariko iyo gusobanukirwa n'ibyanditswe byera ni abantu b'Imana bose. Bitewe n'uko iyo kubwiriza ishobora kuba itari iy'undi muntu, iyo kwishika ibidafite abandi bantu, ariko Imana irashaka ko dusobanukirwa ibyanditswe byera. Impano yo kubisobanukirwa rero nayo irahari, kandi bisaba iki? Bisaba gukoresha impano y'igihe neza, umuntu akajya mu byanditswe byera. Uyu muntu rero aba yaratoranijwe, umva amagambo bavuze, kandi agahunga ibishuko, hatoranijwe uhorana kwizera kandi akumvira ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Umuntu wese wumvira amagambo yose yamaze kwiga aturutse mu kanwa k'Imana yaratoranijwe. Nguyu umurongo abana ba Yakobo babashije kugenderamo, ni nawo murongo dusabwa uyu munsi wanone kugenderamo kugira ngo natwe tubarirwe muri kiriya cyiciro. Gucungurwa byagenewe abantu bose kandi ku buntu, abazagendera ku mabwiriza yatanzwe bazanezezwa n'umusaruro w'uko gucungurwa. Umuntu wese uzakurikiza amabwiriza azanezezwa n'umusaruro uzakomokamo. Mwifurije kuba muri iri tsinda, Imana ihabwe icyubahiro. Iyo turi kwiga abana ba Yakobo rero tujye tuzirikana yuko ni abantu bakomotse ku bagore batandukanye, kandi uko bakomotse ku bagore batandukanye niko n'imico yabo yaje itandukanye. Bamwe bakaza bafitiye abandi ishyari, abandi ukabona ntabwo bashaka kumva ibintu kimwe n'abandi, uko bafite imico itandukanye. Yakobo yari afite abagore bane. Abagore bane bahagarariye iki? Bahagarariye ibyerekezo bine by'isi. Ubundi kane ikoreshwa mu byanditswe byera nk'igikoresho cyo kugaragaza ibyerekezo bine by'isi cyangwa se ahantu hose. Bivuze ngo ni abantu baturutse ahantu hose, baturutse mu mico yose, baturutse ahantu hatandukanye, bareba abantu hatandukanye, mu moko atandukanye, ariko aba bantu bakaba bagomba kugaragaza imico n'imiterere by'abantu bari mu isi kandi bagakiranuka bigashoboka. Nyamara ibi bintu byabaye mu rugo rwa Yakobo byatumye habaho iki? Gushaka abagore benshi. Umva amagambo bavuze muri cya gice turundi turi gusoma cya 19 abakurambere n'abahanuzi kuri ya page 35. Hari amagambo avuga ngo icyaha cya Yakobo ihererekane rw'ibyagiye bikurikira icyo cyaha ntibyigeze bibura gushyira ku mugaragaro ingaruka z'ikibi. Ingaruka zigaragaje mu mbuto zishaririye zo mu mico n'imibereho by'abahungu be. Aha ngaha ni ibintu byigaragaje. Niyo mpamvu umubyeyi, niba ushaka yuko umwana wawe azakiranuka, nawe kiranuka. Nawe ubundi ni ukuri ibyo gukiranirwa, maze ubundi ukiringira ngo abana ngo nzabatoza ngo bagendere mu nzira yo gukiranuka. Reka nkubwire ngo na Yakobo ntiyabibashije, kandi ari umukurambere, ari umuntu wavuganaga n'Imana, Imana ikamubonekera. Niba atarabibashije, wowe urumva uzabibasha?
usanga uyu munsi wa none ababyeyi bari guhora abana yuko abana batari gukora ibyo ababyeyi bo batagezeho, kandi nabo bari barahawe igihe cyo kubikora ariko bakabyanga. Umwana uramushaka kumugendera mu nzira yo gukiranuka, wowe yirimo. Urashaka yuko umwana agendera mu nzira itunganye, wowe urahahagaze. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ravuga ngo ba data ngo bari imbuto zisharira, ngo ari kamenyo y'abana niyo yashariwe. Ugasanga imibereho y'abana iri kwigaragariza mu bana, niko bigenda. Ingaruka zigaragaje mu mbuto zishaririye zo mu mico y'imibereho y'abahungu be. Ubwo abo bahungu bari bamaze gukura, bakomeje kugira amafuta akomeye cyane. Ngo bakomeje kugira amafuta akomeye cyane. Ntabwo abantu tugiye kwiga bari abatagatifu, ntabwo bari abera, oya. Bari abantu b'abanyabyaha, ijambo ry'Imana yavuze ngo bakomeje kugira amafuta akomeye cyane igihe bakomezaga gukura. Ingaruka zo gushaka abagore benshi zigaragarije muri uwo muryango, gushaka abagore benshi. Icyo cyaha kibi cyane kigenda gikamya amasoko y'urukundo. Iki ni icyambere cyatumye kibaho, byatumye urukundo rubura mu bana ba Yakobo. Jambo rivuga ngo urukundo ruzakonja nabo ryabasohoyeho, kandi gicinege amasezerano yera yabahuzaga. Ishyari ry'ababyeyi benshi b'abagore ryazanye amakimbirane mu muryango. Abana bakuze batumvikana kandi badafite kwihanganira kuyoborwa, maze imibereho ya se yijimishwa n'inkeke n'agahinda. Bitewe n'iki? N'ikibazo cy'icyaha cya Yakobo. Umva nayo imibereho y'abana ba Isiraheli, umva uko bari babayeho. N'igihe Yosefu yari amaze kuvuka, agatangira kuzajya ajya kuregera bene se, agira ngo agire niba hari icyo arebe, niba se hari ikintu yakora, niba hari ikintu yabikoraho, ngo avuge ati ariko abo bana nkwiye kubacyaha. Umva ijambo ry'Imana uko ryavuze, paji 33 muri cya gitabo cya kera turi gusoma. Yakobo yirinze rwose kubabyukiriza uburakari kubwo kubacyaha ahubutse cyangwa abatota. Yari abizi ko ari uburakari, abanyaburakari, bivuze ngo no mu kujya kubahana yarabyitonderaga. Jutinya yuko Yakobo Yosefu ari we yacyahaga mu gihe yabagaje kuregera bene se akabihore, kugira ngo yirinde kubabyukiriza uburakari, ariko akagira ukundi kundi abigenza nyine, kugira ngo bataza gushinjwa yuko adacyaha abana be. Afite umutima ubabaye cyane, yasabye abo bana be kandi abingingira kumwubahira ko ashaje. Nta nubwo yabingingiraga ikindi ngo ni ukumwubahira ko agenje gute, ariko kandi by'umwihariko bakirinda kugayisha izina rye, maze ibirenze ibyo byose ababuza kugayisha Imana babitewe no kutumvira amategeko yayo bene ako kageni. Bagize isoni z'uko ubugome bwabo bwamenyekanye. Hari abantu bagira isoni z'uko ibyo bakora byamenyekanye, umuntu agatangira akitwara neza kubitewe n'uko hari ibintu abantu batangiye kumenya. Izo soni zikamufata, ubwo bwoba bukamufata, nawe niko bari bameze. Niba nawe wisanga muri icyo cyiciro, uko aba bahindutse nawe wahinduka. Bagize isoni z'uko ubugome bwabo bwaba bwamenyekanye, abo basore babaye nk'abihannye ariko batejejwe mu mutima. Babaye nk'abihannye. Noneho iyo bigenze gutya bigenda bite? Igihe umuntu atihannye nyakura ahubwo agahinduka nk'umuntu wihannye, bigenda bite? Nyamara bakomeza guhishira ibitekerezo byabo. Bagize isoni bamera nk'abihannye, nyamara bya byaha n'ubundi za ntekerezo zabo zikomeza kuba mu mibereho yabo, ari byo byaje guhinduka bibi kurushaho igihe byari bishyizwe ku mugaragaro. Abantu bahishira icyaha bizahinduka bibi mu minsi iri imbere, bitewe n'uko abantu batigeze bafata umwanya wo kubana n'Imana. Ng'imico n'imibereho, nguko uko abana ba Yakobo bari babayeho. Ntabwo bari abakiranutsi, ariko kandi bagize amahirwe nifuriza buri wese kugira, yuko nubwo bari abantu batemera guhanwa, batemera gucyahwa, bamenye icyaha cyabo aho kugira ngo bakihane, ahubwo bakagenda bakagishira bitewe n'uko cyatangiye kumenyekana, nyamara turi kubabona bafite ababa bahagarariye mu bwami bwo mu ijuru, amazina yabo yanditse ku rurembo rwo mu ijuru. Imana ishimwe, kandi nkwifurije kuba muri iri tsinda ry'abantu bihana. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tujye mu itangiriro cy'icya 49 tuze kureba icyo Yakobo yabavuzeho, ariko nanone twishingikirije no ku yandi masomo y'ibyanditswe byera turebe ngo aba bantu byabagendekeye bite. Itangiriro cy'icya 49
dufate bibiliya zacu umurongo wa gatatu kugira kuwa kane, hari amagambo akomeye cyane. Igihe Yakobo yendaga gupfa yahamagaye abana be arababwira ati noneho nimuterane mbabwire ibizababaho. Mwene magambo muterane mbabwire abazabakomoka uko bizabagendekera. Ahera kuri Rubeni avuga amagambo akomeye cyane ku murongo wa gatatu. Rubeni uri imfura yanjye n'imbaraga zanjye, uwo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriye urushaho icyubahiro urushaho gukomera. Umva ukuntu Rubeni yamuvuzeho. Yaramuvuze ati mwana wanjye uri imfura yanjye uri imbaraga zanjye, uwo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriyeho urushaho icyubahiro rwose muri bene so urakomeye urushaho gukomera. Ibi bintu ubundi yaravuze byari ibintu byagombaga gutuma ahita Rubeni ahita ahabwa amahirwe yo kugira ibintu bitatu. Icyambere, kuba yari mukuru, akaba yari imfura, akaba ari umwana wavutse ku mugore mukuru, akaba ari umwana wavutse Yakobo nta wundi mugore afite. Byagombaga kumuhesha amahirwe y'uburyo butatu tugiye kuvuga. Icyambere, byagombaga kumuhindura umutambyi w'ubwoko bwose bwa Isirayeli, akaba ariwe mwana w'imfura mu bandi ugomba kuragwa ubutambyi. Kandi ubwo butambyi byajyanaga n'inshingano nyine zibukomokaho n'imigisha igendana nabyo. Icya kabiri, byagombaga kumuhesha umugisha w'umwana w'imfura. Kandi umwana w'imfura yashushanyaga nde? Yashushanyaga Kristo. Icya gatatu, byagombaga kumuhesha ubutegetsi bwa gisivile muri bene se. Kandi muzi neza yuko Yesu Kristo nawe ari umwami w'abami, umugisha wose ushushanywa na Yesu Kristo yagombaga kubigira mu mibereho ye. Kubw'amahirwe yari yarahawe, yakaba yarabaye umutambyi w'Imana. Kubw'amahirwe yahawe yari yarahawe, yakaba yarabaye umwami. Ijambo ry'Imana rivuga yuko Uwiteka amaze kuduhindura akadutoranya, yaduhinduye abami n'abatambyi. Nyamara Rubeni ntabwo ibi ngibi yabigezeho bitewe n'iki? Ijambo ry'Imana riravuga ngo uri nk'amazi kuko adahama hamwe, ntuzabona ubutware kuko wuriye uburiri bwa so, niho wabuhumanije. Yakobo ati yuriye indyamo yanjye, abitungira abana agatoki ati dore ngibi yuriye indyamo yanjye. Ngiki kintu cyatumye adahinduka umwami, adahinduka umutware, adahabwa ubutware bw'umwana w'imfura? Byatewe n'iki? Icyambere, kudahama hamwe nk'amazi. Ibyaha bya bene Rubeni bikubiye mu bintu bishobora kuba bigera nko muri bibiri. Wabibonera hehe? Buriya Rubeni yari umuntu ushobora kugirira abandi impuhwe, yari umuntu ushobora kuza yabona umuntu urengana akavuga ati ibintu tugiye gukora ntago ari byo, icyaha kikamurya mu mutima. Ariko nyamara nawe akaba afite ibindi binabayeho nk'amazi. Igihe bari bagiye kugurisha Yosefu no kumwica, Rubeni ngo yaratase arababwira ati oya, uyu mwana twe kumwica ahubwo tumujugunye mu rwobo. Yari afite umutima wo kuza kumukuramo ngo akamusubiza se rwihishwa. Ariko nawe nubwo afite uyu mutima tubona umeze nk'uw'impuhwe, hari ibyamunaniye, hari ibintu ameze nk'amazi. Ushobora bimwe ibindi bikakunanira. Ushobora gufasha abantu, hari abantu nabonye bitego ku kintu cyo gufasha cyane, ariko buriya ngiye nkafasha nkukabona nafashije rwose, nafashije abantu b'Imana, nafashije abakene, nafashije iki? Ukumva gukiranuka kose gukenewe bisa naho umuntu yakurangirije muri icyo kintu. Reka nkubwire ngo na Rubeni yari afite umutima w'impuhwe ariko nta butware yahawe. Yari afite umutima w'impuhwe ariko nta butambyi yahawe, nta n'ubwami yahawe. Ijambo rivuga ngo yaduhinduye abami n'abatambyi, kuri we ryari inzaduka. Biterwa n'iki rero? Kudafata imyanzuro kwe cyangwa se kudahama hamwe nk'amazi byagaragarira cyane mu kwifuza ubutware kwabayeho igihe Kora na Datani na Abiramu bazaga kugira ngo babwire Mose bati twebwe nitwe tugomba guhabwa ubutware Rubeni n'umwana w'imfura, kugira ngo bifuze guhabwa gakondo hakuno. Ibi tuzabigarukaho mu cyisho gisoza. Kugira ngo bifuze guhabwa gakondo hakuno byaterwaga no kudahama hamwe nk'amazi. Hari abantu bameze batyo. Hahandi Yakobo atigeraga na rimwe yishingikiriza ku cyemezo Rubeni yafashe bitewe n'uko yabonaga adahamye hamwe nk'amazi. Abantu badahamye hamwe nk'amazi, madamu White yabavuze ku iki? Jya utinya yuko Rubeni nubwo ari we wari mukuru yashatse kwishingira Benyamini igihe bajyaga muri Egiputa. Yakobo arabyanga kuko yari azi ko ari umuntu udahagarara ku byo yavuze.
hari abantu bajagurika dufite. Umva amagambo yabavuzweho, umva amagambo yabavuzweho. Abarubeni nibo bantu bifuje guhabwa umurage mbere y'abandi ba byaterwaga nuko biyumva ko ari bakuru, bakumva nyine abandi nabo bagomba kuzashaka ibyabo. Bari bafite icyifuzo kimwe cyo kudakomeza kurya kurwana. Icya kabiri, Yakobo ntiyari kwemera kwinginga kwa Rubeni yishingira Benyamini. Abo kwa Rubeni bari abantu batemera ubuyobozi Imana yashyizeho. Kora Datani na Abiramu ni icyitegererezo. Umva amagambo akomeye cyane ijambo ry'Imana ryavuze mu sono bwa Bibiliya bw'itoro ry'Abadivanisi umunsi wa karindwi paji 1998 kuri volume ya mbere. Hari amagambo avuga ngo hari bamwe duhura nabo, umva amagambo uko avuga, hari bamwe duhura nabo badafite amahame ahamye bagenderaho. Umva abo bantu niba bafite amahame ahamye bagenderaho birabagora cyane kwirinda ibishuko. Aba bantu nuko bameze, birabagora cyane kwirinda ibishuko. Nimureke rero habeho umwanya ndetse igishoboka cyose gikorwe n'abo bantu, kandi niba ngombwa bakikizwe ingamba zikomeye zizatuma bagira imbaraga. Iki n'Imana izakorera aba bantu ni igiki? Abantu badahama hamwe nk'amazi, izabakikiza ingamba zikomeye. Ishobora kugukura akazi ku kazi kugira ngo irebe ko wahamahamwe. Ishobora kugutandukanya n'umuryango kugira ngo irebe ko wahamahamwe. Ishobora kugutandukanya n'inshingano rusange ufite mu buzima kugira ngo irebe ko wahamahamwe, irebe ko wagira amahamahamwe ngenderaho. Nawe uyu munsi wonona urabona abantu bahagaze ahangaha, abandi bahagaze hariya, ukabona umuntu nta hame rizima agenderaho rimwe rimugenga mu mibereho ye. Umva amagambo bavuze, nihabaho kwitandukanya n'izi ngingo z'ingirakamaro bazajugunywa hanze hamwe n'abatagira idini. Izi ngingo z'ingirakamaro ni ukugendera ku mahame mazima, ni ugukikizwa ingamba zikomeye cyane Imana igomba kuzabakorera. Kandi aba bantu nibaramuka bitandukanyije n'uyu murongo Imana yashyizeho, kandi bazerekana ko nabo bahuriye n'ijuru, ko ahubwo bizeye imbaraga zabo. Kudahama hamwe kwabo kwa gushingiye ku kwizera imbaraga zabo, kudafata imyanzuro kwa gushingiye ku kwirebaho, gucika intege kose gushingiye kuri icyo kintu nta sana abantu bafatanye n'ijuru, ahubwo babishingiye hehe? Babishingiyemo kwirebaho ubwabo. Barakomeje baravuga ngo baba bashimwa kandi bagakomerwa amashyi mu gihe ibirenge byabo biba bihagaze ku musenyi utemba. Oya, barashimwa kandi bagakomerwa amashyi muri sosiyete. Niyo mpamvu Yakobo yavuze ngo urushaho icyubahiro urushaho gukomera, nyamara nubwo ibyo byose waba ubifite ukaba udafatira imyanzuro ubugingo bwawe ngo wite ku iherezo ry'imibereho yawe. Uyu munsi none uhagarare mu bintu bihagararemo, were kumera nk'amazi. Ijambo ry'Imana yavuze ngo nubwo wakomerwa ayo mashyi ibirenge byawe bihagaze ku musenyi utemba, uba umeze nk'amazi. Amagambo ko ukurikira aravuga ngo ni nka Rubeni, ni nk'amazi adahama hamwe, nta guhinduka kw'imbere bagira, kandi ntacyo barusha abandi bapagani. Bakeneye kwishingikiriza ku Mana no kugira umutima uhamye. Mube abagabo nyabagabo aho muri, ngiki cy'Imana ishaka. Nkuko twabibonye amazi afata forume y'ikintu arimo, nuyashyira mu kintu cyitwa ubupagani niyo ngiyo azafata. Nuyashyira mu kabyiniro azisanisha n'abaho, nuyashyira mu kabari uzasanga nayo yafashe inzoga kugira ngo batayaseka. Ayo ni amazi adahama hamwe ngo abo bana dutunze. Ikigare yagendeyemo nyine ni uku nguko kimutwara, ni amazi adahama hamwe. Amazi afata ishusho y'ikintu agenje ate arimo. Imana irashaka guhindura ibitekerezo by'aba bantu bakaba abagabo nyabagabo badatemba. Pawulo ati tugomba gukura ntitumere nk'abana dutwarwa hirya no hino n'imiyaga y'imyigishirize ngo dutembe. Oya, Imana ikeneye kuduhindura. Yarakomeje aravuga ngo mwerekane imbaraga z'imico aho muri, mube muhamye kandi muri Yesu Kristo muvuge muti oya, sinzatwarwa n'ibi bibi bikomeye ngo ncumure ku Mana. Kereka kumaramaza nk'uku nguku niko kuzabasha bo kwa Rubeni gukira, niko kuzababashisha gukira. Imana ishimwe cyane. Jya utinya ariko abantu bafashe icyemezo bakavuga bati twebwe ntabwo turi buze gufasha bene wacu kujya i Kanani. Mose yabakangara akaba ari bwo bwonyine,
bafata icyemezo cyo kujya kurwanda urugambi Kanani. Abandi mu bacamanzi cy'ishyamba cya kabiri barwanaga urugamba rwo guhindura Kanani, abandi bigaramiye abana bo kwa Rubeni. Hari abantu babayeho batyo, abandi bari bari kunambara bashishikajwe n'umurimo w'Imana, ariko abandi kuko batafite ibitekerezo bihamye muri bo, ugasanga ibintu barashaka yuko bikomeza kumera gutyo, nta mpinduka zishobora kubamo, nta hinduka ry'umutima abantu bashobora kugira. Abayobozi benshi ni uku babayeho. Kandi Rubeni yari umusambanyi, n'umubonerwa akomerwa amashyi, abantu benshi bamunzwe n'ubusambanyi umunsi wa none, kandi bitwa abantu b'Imana. Nicyo gituma aba bantu badashobora guhinduka abami n'abatambyi b'Imana. Ntabwo bishoboka. Byashoboka bite? Bizasaba iki rero? Byatumye uyu muryango uhinduka abantu badafata imyanzuro buriya. Mureke mbabwire, nibo bantu ba mbere batemba, abantu bameze nk'amazi nibo bantu ba mbere batemba, n'iyakaga kaje nibo bantu ba mbere bakikubitaho. Abakwambe n'abahanuje igitabo cy'ejo bundi page 190 amagambo avuga ngo ibi byaha byagiye bituma umuryango wa Rubeni aba ari ubu wa mbere mu kujyanwa mu bunyage. Abantu ba mbere bazajya bahinduka abanyagano ijya amabwiriza y'isi yaje, ni abantu bafata ishusho y'aho ibintu bigeze, bameze nk'amazi. Izi mpinduka dukeneye kuzigira muvandimwe, niba tudashaka kuba banyambere mu kujya mu kaga, banyambere mu buhakanyi, banyambere mu bunyage, ni abantu badafata imyanzuro ubugingo bwabo, ni abantu bameze nk'amazi. Ariko ijambo ry'Imana ryagaragaje ko dukwiye kugira amahame ahamye, dukeneye guhinduka tukamaramaza, tukavuga tuti twebwe ntabwo tuzatwarwa n'ibi bibi bikomeye biteye ubwoba, ahubwo turashaka ko Imana ihindura ubugingo bwacu, kandi Imana izabidukorera, izabidukorera. Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Igihe abandi bajyaga ku rugamba, igihe abandi bajyaga ku rugamba, uzirikane amagambo cyane, mu bacamanza igice cya gatanu ku bwa Debora na Baraki, hari ikintu gikomeye cyane aba Rubeni bakoze gituma ibihinduka rikomeye cyane. Nubwo abantu baba bafite imico n'imiterere bimeze gutya, bazakizwa nibyo, ariko bazakizwa bigoranye. Abantu badafata imyanzuro, bazakizwa nibyo ariko bazakizwa bigenje bite? Bigoranye. Byagenze bite kugira ngo bakizwe? Abacamanza 5:13 hari amagambo avuga ngo mbese icyakwicaje mu mikumbi y'intama gupfa kumva imyirongi y'abungeri ni iki? Hari abantu bicara rwose mu mukumbi w'intama ari nta kindi cyabazanye uretse kimwe, ni ukumva ijwi ry'iki? Ry'abungeri, imyirongi y'abungeri gusa. Kandi imyirongi y'abungeri igendereye iki? Yesu ati ab'iki gihe nabagiranya n'abana batoye bicaye mu iguriro bavuze imyirongi bati twayivugije ntimwabyina. Icyo baba bashaka ni iki? Ni ukugendera ku byo bashaka yuko ugenderaho, ni ukugendera ku byo bifuza. Ariko umva ikintu aba Rubeni bakoze kikabahesha umugisha. Ni igiki? Hari amagambo avuga ngo ku migezi ya Rubeni, kuri iyo migezi, ku migezi ya Rubeni niho biburanyirije cyane. Bizasaba iki? Bizasaba gufata icyemezo umuntu akiburanya muri we cyane. Bizasaba gufata gahunda umuntu akiburanya cyane, agafata umwanya wo kuba imbere y'Imana, agafata umwanya wo kuririra intege nke ze, akazirira kandi agafata icyemezo cyane kugira ngo Imana imukize kwa nka Rubeni, imuhindure amateka nawe ahinduke umwe mu bantu bagomba kuzajya mu ijuru bahindutse abami n'abatambyi b'Imana yacu. Ubutware yaburiye mu isi akabona, kandi bukabubwa iby'umwuka akazabugira tugeze mu bwami bwo mu ijuru. Yohana yavuze ko iryo hinduka rigomba kubaho. Rubeni nubwo yari yarabuze ubu butware binyuze mu kwizera Kristo, yahindutse umwami n'umutambyi w'Imana, ariko adatamba ibitambo bisanzwe, ahubwo atamba ibitambo by'ishimwe, ibitambo by'umwuka, bya bindi Pawulo avuga mu Baroheburayo igice cya 13 muzahasome muhereye ku murongo wawo wa 11 kumanuka muzabisangamo. Byasabye iki rero? Byasabye kwiburanya cyane. Kubwo kwisubiraho rero no kwiburanya mu mitima bizasoza uyu muryango ubonetse muri gakondo yo mu ijuru. Ntabwo nshaka ko tuza gutinda muri ibi bintu cyane bitewe n'igihe tuba dufite, ariko nagira mbabwire ngo hari abantu bameze nka Rubeni. Ijambo ry'Imana ryabivuze, ntabwo ari njye wabivuze. Kandi twabonye yuko buri muryango, buri muntu wese ushaka gushyirwaho ikimenyetso afite itsinda ari kubarizwamo. Bivuze ngo no mu bantu badafata uyu munsi wa none bameze nk'abadahama hamwe, Imana irashaka kubakorera ihinduka rikomeye cyane.
kandi bigasoza bashyizweho ikimenyetso Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mwifurije kuba mu itsinda ry'abantu bihana, mwifurije kuba mu itsinda ry'abantu bahindishwa umukitsi n'agakiza kabo, kandi bakaba amaso basenga bafata n'intwaro zo kurwana bakajya mu ruhande rw'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Uwo yari Rubeni. Ndagira ngo noneho tugaruke ku ndi mwana wa kabiri wa Yakobo witwa Simeyoni. Nubwo nawe tuzamugarukaho mu kindi cyigisho, ariko nagira ngo tumuvugeho bitewe n'uko tuzamugarukaho mu miryango itatu tuye muri Kanani. Ariko nagira ngo twivugire kuri Simeyoni. Simeyoni yari umusore w'umunyamujinya, yari umugome utangaje cyane, kandi ubugome bwe bugaragarira mu buriganya yagiriye abantu bishekemo. Iyo usomye itangiriro cya 34 cy'itangiriro, ahatubwira ko basaza ba Dina barakajwe n'uko mushiki wabo yafashwe ku ngufu. Barangije bafata icyemezo gitangaje cyane, nubwo amakosa yari aya mushiki wabo. Baravuga bati twe tuzihorera nubwo umuntu wacu ari ufite ikosa. Hari abantu batajya bemera amakosa nubwo yaba yakozwe n'abavandimwe babo. Abo bantu rwose bakaba bahari, icyo bashaka kikaba ari ukwihorera gusa. Mbega ubugambanyi bwabaye! Mane tugende neza cyane. Nimurebe umukuru w'umuryango, nimurebe umuntu wa kabiri Yakobo yaragize ngo agiye guhereza ubutware. Nimurebe umuntu wa kabiri, reba ukuntu noneho bamusanze ameze ate, ari umunyamujinya. Bamusanze ari umuntu wo mu muryango utangaje cyane, bamusanze ari umuntu w'umwicanyi. Simeyoni biratangaje cyane. Hari abantu bameze gutyo, hari abantu bagira umujinya n'uburakari ku buryo adatinya no kubigaragariza abana be. Abantu babayeho umva imiterere nawe y'abantu banditse amazina yabo yanditse mu bwami bwo mu ijuru. Si uko dushaka kwiga ibi bintu ngo twigire ku makosa yabo twihumurize, ahubwo ni ukugira ngo buri wese arebe abone ko harimo intege nkeya, narangiza afata icyemezo cyo kwihana yiyegurira Imana. Bitewe n'iki? Kuko n'aba barihannye. Uyu ni Simeyoni turi kwiga. Yari umwana wa kabiri wa Leya, ni umwana Yakobo n'ubundi yabyaye agifite umugore umwe. Ishyari mu bagore be ritaratangira kuza, yakabaye Simeyoni yaragize aya mahirwe bikomotse muri nyina. Nyamara ikibazo ntabwo yabishyikiriye. Bitewe n'iki? Bitewe n'imbuto akomora muri se. Ikintu tukizirikane cyane, Simeyoni niwe muntu wari ushishikajwe cyane no kurimbura Yosefu. Simeyoni na Lewi turamuvugaho mu kanya. Simeyoni niwe muntu umwe mu bantu bari bashishikajwe no kurimbura Yosefu, kandi ubugome bwe nibwo bwatumye mu bana bose ba Yosefu ari we muntu ufungwa azira ibyaha bye. Abandi bose nta hantu tubona yuko bigeze bafungwa. Simeyoni we yarafunzwe kandi afungwa igihe kirekire azira ibyaha bye. Hari abantu babayeho batya bagira ubugome kugeza ubwo n'inzego z'ubutegetsi bw'isi zibasha kubizamo, umuntu akaba ari umwicanyi. Ibyo bikaba byaramyikanye, ariko guhinduka biba akaba ari ikibazo. Akaba ari umunyamujinya ku buryo ataga kubita umugore n'abana bose ataha, bose bahita bigera hariya. Uwo ni Simeyoni. Kandi n'abantu disi ubona bafite icyubahiro, n'abantu disi ubona bagahawe ubutware. Simeyoni naratangaye cyane. Igihe Mose yatangaga umugisha ku bana ba Isiraheli, abantu bameze nka Simeyoni ntabwo yigize abasabira umugisha. Simeyoni ntabwo yigize asabirwa umugisha mu bana ba Isiraheli. Mose ntiyigeze amusabira umugisha. Yakobo nawe ntawo yamuhaye, ahubwo Yakobo yavuze iki? Yakobo yaravuze ati, Simeyoni nzamutataniza mu ba Yakobo, nzamugabanyiza mu Bisiraheli. Byari bivuze iki rero? Byari bivuze yuko Simeyoni nta gakondo azagira muri Isiraheli, ahubwo ngo azabaho ameze nk'inzererezi. Biratangaje cyane. Oya, biratangaje cyane. Simeyoni yakoze ibintu bibiri ngira ngo tuvuge. Icya mbere, Yakobo ati kuko bicishije abantu buriganya. Uwo ni Simeyoni. Niwe wari wazanye igitekerezo cy'uko abantu bishekemo bagomba gupfa, kandi niwe wari wazanye igitekerezo cyo gufata ibintu Imana yavuze akabikoresha kugira ngo bize gutuma asohoza umugambi wo kurimbura abantu. Oya, wari uzi ko Imana yari yavuze ngo umuntu wese wifuza kujya mu ruhande rw'Uwiteka ajya akebwa? Maze Simeyoni na Lewi aho kugira ngo babwire abantu gukebwa gutuma bemerwa n'Imana, Simeyoni we akaza nawe ati mwemwe mukebwe, afite gahunda yuko ku munsi wa gatatu azabatera akabarimbura. Umva nawe abantu kwica abariganya, aba bantu barasanzwe mu bwoko bw'Imana, barahari. Biratangaje cyane, abantu baba ari abariganya.
biratangaje imana tugiye neza cyane yakuba ati nzabatatanya mu Israheli abakorambe n'abahanuzi paje na 190 amagambo avuga ngo hatubwira neza yuko ngo igiye bahabwa ngo umunani uyu muryango utigeze uhabwa umunani ahubwo wahawe agace gatoya ku muryango wa Yuda ngo maze ubundi igihe bari bamaze kuba benshi iriramo ry'Imana ravuga ngo baragiye baraguka baragenda batura hanze ya Kanani hari abantu uyu munsi wa none baba mu itorero ry'Imana agira ibihe byiza gusa ari uko yaje gusenga iyo atashye muri we abameze nk'uvuye i Kanani atashye wabo hanze ya Kanani abantu bameze nka Simiyoni bitewe n'iki umuntu ashaka nabi yagera ku rusengero akaba cyangwa se mu itorero ry'Imana yagera aho abana b'Imana bahuriye akaba ari hagirira ibihe byiza gusa yatakibaza ngo mbese ngatashye gutekereza ibyo yasiziwe mu rugo kuko ataha mu banyamahanga kubera yuko gakondo ye yubakitse mu banyamahanga bene uyu muntu nyine icyo kibazo ni cyabafite uyu ni Simiyoni biratangaje cyane gutinya yuko umuryango wa Simiyoni batatinyaga kuba ari abatware igiteriro ryose ry'abantu bose ribarimo bararira bavuga bati ishyano ryaguye twagiye kona tubona umuryango wa Simiyoni umuntu arahagurutse ubukusoro umwazanye indaya mu rugabano rw'Abisiraheli oya gutinya ko aba Simiyoni bapfuye uyu mugabo yarapfuye ijambo ry'Imana avuga ngo mugiga yashize ku Bisiraheli bitewe n'iki cyagikomeye cyane cy'abantu bo kwa Simiyoni mbega umuryango utangaje mbega abantu b'abanyamujinya mbega abantu b'abasambanyi mbega abantu badahinduka mbega abantu batuye hanze y'igihugu cy'isezerano mbega abantu ngo banezezwa gusa kuba bivuze iki kuba umuntu atuye hanze y'igihugu cy'isezerano iyo bazaga mu buturo bwera barazaga bakishimira kubana n'ubwoko bw'Imana ngo ariko iminsi mikuru y'ingando yarangira iminsi mikuru ya Pasika yarangira iminsi mikuru y'imiganura yarangira bakongera bagataha hanze y'igihugu cy'isezerano kubera gutaha hanze y'igihugu cy'isezerano byaje gutuma bataha baragenda baraguka bagera ku musozi wa Seyiri kwa Yesawu umana wiritsinda Mose nta kintu yabavuzeho nta nambara tubona bigize barwana yo kwigarurira Kanani ahubwo barwanaga intambara yo kwigarurira hanze ya Kanani mbega imibereho y'aba bantu biratangaje cyane icyama Imana ikaturinda kuba nk'iritsinda muvandimwe mbese nibitangaje kubona aba bantu barabonetse ku marembo yo mu ijuru nawe wabonekayo ugize imibereho ihinduka byabasabye iki rero byabasabye iki byabasabye ikintu gikomeye cyane aricyo cyitwa kurwana bahinda umushyitsi guharanira agakiza k'imitima yabo bahinda umushyitsi Imana ikubashije kuba muri iri tsinda nubwo aba bantu baba bafitiye imibereho nyamara dukeneye kwihana tugahinduka kandi Imana izadukorera ibikomeye reka tumujyanirane hamwe na Lewi ndetse amagambo aboneka mu itangiriro cyo cya 49 umurongo wa 5 kugera kwa 7 yabavugiye hamwe hari amagambo avuga ngo Simiyoni na Lewi ni abavandimwe aba nibo tugiye gusorezaho abandi tuzabakomezaho mu kindi cyisho gikurikiyeho Simiyoni na Lewi ni abavandimwe nyamara inkota zabo ni intwaro z'urugomo mutima wanjye ntuzajye mu nama zabo za rwihereranwa bwiza bwanjye ntugafatanye n'iteraniro ryabo kuko bicishije abantu uburakari bagatema ibitsi by'inka kugira ngo bimare agahinda uburakari bwabo buvumwe kuko bwari bwinshi umujinya wabo uvumwe kuko wari uw'agashinyaguro nzabagabanya mu ba Yakobo nzabatatanyiriza mu Bisiraheli uwo ni Simiyoni na Lewi kuko inkota ya Simiyoni na Lewi ubundi Lewi ijambo ry'Imana rivuga yuko abatambyi bakomotse kuri Lewi mbese nibyo ubwo rero tugiye kwiga Lewi tugomba kumurebera mu muryango w'abalewi ariko biratangaje kuba inkota zabo zitari inkota zo kugarura abantu ku Uwiteka ahubwo zikaba ari inkota z'urugomo icya mbere Simiyoni na Lewi ngo baragiye babwira abantu bishekemo twabivuze kuri Simiyoni ariko na Lewi tubajyanire hamwe baragiye babwira abantu bishekemo bati mwebwe ni mukebwe ariko bitari ukugira ngo bihane wari uzi ko imihango y'Uwiteka yashyizweho abalewi n'abatambyi bari basigaye bayifata bakabwira abantu kuyikora ariko bitagira kugira ngo bajye mu ruhande rw'Imana abo ari ukugira ngo babone uko bakenye ubugingo bwabo
Ijambo ry'Imana ariko rivuga. Rivuga yuko abatambyi n'abareho mu gihe cya Kristo abafarisayo ngo bazerezwaga mu nyanja hino hirya no hino no guhindura umuntu umwe ngo ariko bahamugeza akaba mubi kubaruta. Ngo bahamugeza akaba mubi kubaruta. Mbega ibintu bitangaje cyane. Nibo bantu ba mbere bagiriye ubugambanyi Yosefu abarewe. Simeoni narewe. Abarewe by'umwihariko. Mureke mbabwire. Yosefu twabonye yuko ushushanya Kristo. Mbese n'abaye bantu mu gihe cyakurikiyeho baba bararwanyije Kristo. Mbese nibahe bantu boheje abandi kugira ngo barwanye Kristo. N'abatambyi n'abarewe. Umva uko ibintu bisohora mu muntu. Iki jambo ry'Imana riba ryaravuze ku muntu naho azagicikira. Ijambo ry'Imana ryari ryaravuze yuko rewe nk'uko n'ubundi rewe imibereho ye yari yaramuranze ari ukwanga Yosefu byaba na ngombwa ngo bakamubona kiri kure. Oya, wari uzi ko bitewe n'ubugome bwa Simeoni na rewe Yakobo yahagarikaga umutima cyane ngo bagiye kuragira Shekemu Yakobo agira ngo barapfuye bitewe n'ubugome bari barabakoreye kandi batigeze bihana. Uyu munsi none hari abantu bakoze ubugome ariko batigeze bihana. Umva umuntu arahaguruka uyu munsi none abo umuryango we bakagira ibyago batikana akabaza azataha bamurangije bitewe n'iki? Bitewe n'iki kibazo gihari Simeoni na rewe. Oya, abatambyi n'abarewe mu gihe cya Kristo nk'uko Yosefu aribo bamwanze Simeoni na rewe ni nako n'abatambyi n'abarewe aribo bamwanze. Naratangaye cyane. Ni nabo bantu bazanye igitekerezo cyo kubeshya ibintu byabaye kuri Yosefu. Yosefu baramugurishije baragenda bafata ikanzu ye bayishyira mu maraso bavuga ngo tuzavuga yuko inyamaswa y'inkazi yagenje ute yamuriye abarewe. Oya, ibintu byabaye kuri Kristo wari uzi ko n'ibitangaza bitigeze bibemeza ahubwo icyakuzwe ni iki? Ni ukubeshya icyabaye. Icyabaye cyari igiki? Cyari uko Kristo yapfuye akaba yazutse. Ariko abo bavuze kuki? Bakwirakwije ikinyoma kivuga ngo ntabwo yazutse ngahubwo abigishwa be baje abasirikare basinziriye baramujyana. Umva rewe, umva uko imico yakurikiranywe, umva uko imibereho y'umubyeyi yakurikiranye abana be. Mbega ibintu biteye ubwoba! Ababyeyi muri kurega abana bahanye ibiki? Ibyo mukora nibyo bazavukana, ibyo mukora nibyo bazavukana. Umva rewe, umva imibereho. Oya, abantu abarewe nk'uko rewe ijambo ry'Imana yavuze ngo babicije abantu buriganya. Kandi nawe uzarebe ngo nibo bantu ngo wabonaga muri Isirayeli yose mu yindi miryango ngo bakoze ubuntu bw'ubunama kandi bukaba atari inama nzima, akaba atari inama zo kujya mu ruhande rw'Uwiteka, akaba atari inama zo gukiranuka, ahubwo ngo zikaba ari inama z'uburiganya. Ibyo bintu byarabakurikiranye kugeza ubwo no mu gihe cya Kristo bari basigaye bakora utunama ntibatumiremo n'abantu batabyumva kimwe, maze ubundi bikaba ari inama zo kuvusha amaraso n'urugomo gusa. N'uyu munsi kandi byarabakurikiranye. Abaregwi, abatambyi usanga bafite inama byagenze gutya zikaba atari inama zo guteza abantu imbere mu bya mwuka. Abaregwi, ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Mutima wanjye ntuzabe mu iteraniro ryawe. Hari amateraniro Imana itajya yemera, amateraniro ayobowe n'umurewi utarihannye. Hari amateraniro Imana itagishima, amateraniro atarimo kwitura ibyaha no kwihana. Abarewe nta gakondo nabo bigize bagira muri Isiraheli. Ikintu kizirikane cyane, nawe umva ubugome bw'uyu muryango, umuryango warewe. Biratangaje cyane. Naratangaye cyane igihe nari ndimo nsoma iby'abahungu ba Yakobo, Simeoni na rewe nabagezeho barantangaza cyane. Ariko wumva iki kintu, Imana tugire neza cyane. Nk'uko bagiriye ubugome Yosefu niko nabo byabagendekeye. Bakomeje gukurikiranwa n'icyo kintu. Umva imibereho yabo bitewe n'umujinya. Yakomeje kwijimishwa n'icyo kintu kandi kubwo kudahinduka nyine nuko nguko byabagendekeye. Icyakora Imana mu buntu bwayo yabakoreye igikorwa gikomeye cyane kandi irabahindura. Nkwifurije nawe guhinduka. Imana ishimwe cyane. Yakobo yavuze yuko umutima utaguye kujya mu iteraniro ryabo, ubwiza bw'Uwiteka hari amateraniro buvaho ayobowe n'abatambyi n'abarewe batahindutse. Arimo amateraniro y'abantu b'abanyamujinya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukabe mu iteraniro ry'abanyamujinya. Abantu bagira umujinya, hari iteraniro, hari abantu Imana ntishobora guturana nabo, abanyaburakari,
abantu badashaka guca bugufi, abantu bahubuka. Bibiliya ivuga ngo umuntu utitangira mu mutima aba ameze nk'inkike isenye, umudugudu usenyutse utagira inkike. Nguko uko aba bahungu bari bameze. Icyakora Imana umutima wayo w'imbabazi wari urangamiye kuri Simiyoni na Lewi, ndetse igihe abandi bantu bashoboraga kuba bagiye mu ruhande rw'umwanzi, abarewi bari baranyuzwe n'igihano bahawe kandi badashaka kongeraho ikindi. Igihe abandi basengaga ibigirwamana, nubwo umukuru w'umuryango wa Lewi Aroni ari we wari wafashe icyemezo cyo kukiremesha, abarewi bafashe icyemezo baravuga ati twe tugiye mu ruhande rw'Uwiteka. Umuvumo wari ubariho wo kutagira gakondo muri Isirayeli, bahise bahindurirwa amateka, gakondo yabo ihita ihinduka Imana. Mu gihe Simeyoni utari warihamye nta gakondo yageze muri Isirayeli kandi ntiyanayigira ku Mana, ahubwo abaha imibereho yo gutura hanze ya Kanani. Ariko abarewi bitewe no kwihana kwabo babuze gakondo yo mu isi, ariko gakondo yabihinduka Uwiteka. Mbese ntiwafata icyemezo cyo kujya mu ruhande rw'Imana? Mbese ntiwafata icyemezo cyo kujya mu murongo Imana ishaka? Uwiteka azagushyira hejuru. Kandi nayo mabwira iki kintu, uretse ko tuzakigarukaho, kubw'ingororano y'umuryango wa Lewi. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko uyu muryango wa Lewi wari waragiye mu ruhande rw'Uwiteka. Reka nkubwire ngo imiryango yose y'abisirayeli Imana yavuze ngo muzagwa mu butayu, umuryango wa Lewi ntabwo wari urimo. Bitewe n'iki? Wari umuryango utarigeze ubarirwa hamwe n'abandi, wari umuryango utarigeze utuma umutasi, wari umuryango ibyiringiro byawo byose wabishyize mu Mana, wari umuryango utarajyaga ku rugamba kimwe nk'abandi, wari ushinzwe gusabira abandi umugisha nk'uko Imana yabibashinze. Reka nkubwire ngo ukwiye kuboneka muri uyu muryango. Kandi Yakobo bitewe no guhinduka kwaba nyine, ni nahise atangira gutanga ubutware abahinduye abatambyi b'Imana. Mwifurije kuba muri iri tsinda, guhinduka birashoboka. Abanyamujinya nk'abarewi barahindutse uyu munsi wa none. Si umugisha wo mu isi bahawe gusa, ahubwo banditswe no ku marembo yo mu ijuru. Nawe byashoboka, Imana ikubashije gufatira ubugingo bwawe ibyemezo kandi uhinduke ujye mu ruhande rwayo. Mbikwifurije nanjye mbyifuriza ngo Imana yandikije ibi ngibi ikifuza yuko biduhindura, idukorera uwo murimo mu izina rya Yesu. Mureke dusenge. Imana, turagushimiye Data wera, tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi uhabwa icyubahiro. Tugushimiye uko udufasha, utuyobore muri uyu mwanya, kandi buri wese ubwo abasha kumva aya magambo tumaze kwiga, umuhe guhinduka agira umurimo akora mu mibereho ye, abameze nka Rubeni bihane ndetse na Simeyoni na Lewi. Twese tubonye yuko nta uhejwe ku gitambo cy'i Karuvari, kubwo ubuntu bwawe bidushoboze kandi we guhinduka mu izina rya Yesu.